twasozaga ku mukino wa Police na Peri tudatindaho cyane baje ariko nabazaga performance za Kirongozi muyo ugenda mutangira azaji araje reka tubigarukeho gusa icyo manza kukubwira ni impinduka zabaye ubwa Peri yahisigira gukira avuga iti turabona ibintu bitari mu murongo mwiza wowe Picu tanga umwanya hajyamo Tadeo Ruwanga Picu yari yabivanze yabi vanga vanze rwose mu buryo bugaragara nzotanga nawe baravuga bati nuri umusimbura wa Mborenga rwose uratubeshye rwose watubwiye ko ufite ubushake mapinduzira tubeshye tubona kuri umukinnyi ariko dukeneye umukinnyi wo kuri kabiri ngo iyo reyo iza kuba itarasinyisha Mborenga baba barasibaje abanisubira rwose ubwo rero bazana umwana bita Gilbert bita Kagege vuye muri Marina bari tujya kuri urwo ruhande rw'iburyo baramubwira bati burebe uko bimeze bakora iziminduka baza no kugenda bakora izindi Arisene Muzungu nabo baje kuza ariko baka yavagamo atanga umwanya Muzungu yagaragaje urwego rwiza ariko witwa Arisene hara bavandimwe twari kumwe Arisene burya ngo umukenyi usaba imbabazi kenshi mu kibuga kwera imipira abamanika akaboko ejo yakamanitse ubugira gatanu warabibaze ubugira gatanu twa twicaranye n'abantu ari kumwe n'umuvandimwe FM Kayirangana Mandi nubi bara cyane ni ukunda kubikonde yarabibaza rwose kandi twicaye ze murya nakihariko ibyo bintu arabibara amanika kabo kicure cyane rero asaba imbabazi rwose kubwo ni imipira yicaga abantu batagira ngo ni ibindi yabaga koze tuyisenga Arsene nabo garagaza ku mwambaro wa Peri rwose nabo ashaka kwisanga muri za Marine ariko numvise akantu ko na Peri ngo irimo irasaba ko abakinnyi baba 40 kandi Rwanda Premier League ngo yarabyemeye Ferwafa nitari kubyemera abakinnyi 40 na 30 oya rumva ejo ejo kuri fin de match Apele yari ifite abakinnyi 22 mese Faustin 40 mu bikombe bingana urumva iravuga iti tuzanasohoka oya kafu yo nubundi yemera abo bantu kafu yo 40 irabemera ariko ikavuga iti igikombe cy'amahoro Championa kandi nanone bamwe bashobora kutwangira mu kwambere tukazongeramo abandi oya 40 ni beshi wende wavuga uti kongeramo wende byo uko uyu munsi ibyo nakubwiraga ejo yari ifite 22 urumva 20 ifite batatu bicaye hejuru barimo umunya Brazil n'abanyagana babiri si batatu hakavuga umunya Murutani ugomba kuza si bane hakavugwa abandi ngo batubwiye se abanyagana babiri ubwo babaye 26 reka tube tuvuze abo 26 urumva hari n'abandi bakinnyi iteganya ntabwo ari umunyamuritaniya wenyine uri buze kavuga bati rero dushobora kuzuza 30 mu kwa mbere ntituzongeremo nyine wenda gihe icyo nemera ko Ferwafa yongira ababwira iti mureke baguma ari 30 ahubwo muri mu kwezi kwa mbere nyine ari mu makipe abe yakongeramo nyine be wakongeramo abakinnyi niyo twakongera umubare wabongera amahubwo ahubwo icyo cyo wenda nakemera ko ngo niyo proposal Ferwafa iri gutanga abakinnyi 40 nabo kupfusha ubusa no gupfusha ubusa amafaranga no gusesagura ariko wavuze ko icyemezo cy'umukire hari itegeko kuko Rwanda Premier League ngo yabyemeye yose oya muri Champions League y'Iburayi ntibandikisha 2025 niba champions league burayi bandikisha 25 42 mu byo kuri gutunga abakinnyi 42 kongeramo icyo cyo ndakemera ikindi aho ni na usanga ufite ingwiza murongo ufitemo n'abakinnyi badakenewe noneho hakaba n'itegeko ryemera ko abajeniyoro ushobora kubazana bakaba bakina sinzi umubare bagenye niyo baba badafite izo lisansi zo kwicicyo ariko bakinira iki uko jeniyoro sigaze 920 nazo ziba muri system ya Ferwafa none mu byo kuri ni abo bandi 40 cyangwa se abo bandi 10 byiyongeraho ni iryiki Peri yarabisabye 40 ariko urumva nyine ibyo ngibyo bizakabikanga n'amakipe amakipe adafite umubare wabo bakinnyi kuko ifite abakinnyi 40 ugira n'ibisubizo byinshi kwa Peri avuga iti uko tubona aba banyamahanga kuko twaguza abo ubushize bakadupfira ubusa twagura n'aba bikanga mu kwa mbere ntituzasubira ku isoko gusubirayo ibyo ndabyemera ariko ikibazo none se rero nida iramutse yujuje 30 yazasubirayo nyine bakemera ya twavugaga ngo iyo wujuje 30 bawujuje bijyo bikavugururwa ukaba niba wirukanye cyangwa se batatu muri kwa mbere ushobora kuhita wongeramo ukabasimbuza icyo cyo ndakemera yego ariko 40 sinumva akamaro kabo abakinnyi 40 ni benshi kuko n'ubundi birangira
ibyo wavugaga ngo byimbwiza murongo ko birangira sugize n'imbwiza murongo mu bakinyi 30 bufite hakaba amabarangiza sezo bakwibye badakinye 40 ni benshi nabo kweza murongo gose ariko kwavuga ute se picu ubwo ntiyagiye ntiwamwirukanye ntago mwirukanye nego nzi ngiye wirukanye utangaza byo byati yamutije bamuteza gasogi oya eh tize kenis niba afite ikipe bamubwira ati rwose igihe ntaya afite ubuze abakiri kuryongora hano tadeyo kubera ko baguze forodwara n'umusimbura w'umunyarwanda urumva ejo yari ishyuhije aratogota birinda birangira atagiyemo ntabwo bimutoza ngo ntiyamwemeye amakuru ari ngo ntabwo yamwemeye ati ni mekanike aha urumva ariko nawe wabazize atadeyo yagenda ubwo mubakinnyi aperi yaguze hano mu Rwanda izarokoramo muzungu urumva uyu munsi utababarira uri gukubita utababarira na tadeyo nawe bivuge mu kigande tadeyo nawe bakusumurira ugende ngendo no nyawalala wo kunonyera senti nuko uravuze ngo Tadeyo aribo oya bakwirukanye awe Tadeyo ni bamurekure yigenda age gushaka handi bivugero ni dasa gusemure twaje muta ubijiga semura ari binyici no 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 uzango bagusunure ati nawe wasunuye ape umbese ya publicity ya boss hey. Uyo katabaza aravuze ngo arabatunze ubwo rero ndapama ariko nugenda nawe yarari kuri bench mutoza arishyushya aramwihorera buryo utagiye mu mikino nk'iyi bamuzanye kubera ko yamunaga mediane n'umukuba imeze nabi nawe nani kuba amahirwe ngo abarebe oya nta plan yari afite yabo ariko hakaba uwo bita Tuyisenga Arsene nari muvuze udahari rewo ni dasa aravuga ati reka tumuherewe ndavuze ntiyasabye imbabazi n'abantu mwe Arsene mukuru wawe afite inshuti ze zakuzanye muri apeka imana ni nziza urumva imana ni nziza amafaranga warayabonye barayaguhaye hari ukuntu ugira gutyo ukitoragurira witoreye indege irimo abagenzi rwose urayatsa urumva imana ni nziza tera oya Arsene ashatse yaririmba ka kandi ngo ni nziza yangiriye neza mutima wanje nakabarundi sha Arsene no guhimbaza imana yatoye indege girimo ibidolari apera mubwira iti ngwino wirire ntabwo ari kuvuga yuko ariko wenda nyine afite umuvuga oya uwo nyine ndashaka kukubwira pare wawe ni nk'abatayibane nk'abafabio uko baje bakarya bakagenda zinywera aho hantu zigenda ziryongora ziryongora Arsene mwarazibonye urumva nimuyajyane kamarade nicyo najya mukunda ajya kugira ati yatwibye n'ubundi ariko tugwere rizi leta sinyanga ko dusese amazina cyangwa za kamanda yashyizemo akakingo gahita kakwirukana umuntu ejo yarambaje ati hari isano riri hagati ya Black House na Black Stars Black Stars banyangana genda Black House mu Gifaransa na Black Stars tubone hari umuntu Black House ifite muri Ghana kagenda kubihuza ibintu ushaka kuvuga agenda yes ubwo rero tuvuga kuri kirongozi rero tujya kuri polisi nayo tugira abo tugaya eh akari tuyirangize rwose mwabantu mwe mwagize igitekerezo cyiza cyo kurekura baka bamwe bamuryamaho bandi barakumara gira iki mwabantu mwe nubwo ari umunyarwanda wenda ni mu bakinyi baraho basimbura mubona ko nawe rwose atubeshye umwana niwe kuzamura umwana w'intare mwiza w'umwana uvuga ati nanjye ndiye kuri ya faranga uri kuvuga nde baka uyu nzotanga we muragerageza mushana mu iki n'iki no guhagara mu kibuga ejo byaramunaniye rero rwapere nta kintu ifite ya ntacyo urumva iri hubu mutanazagi nawe byamuteye kwihe baravuga ati ese nizera abanyamahanga ese abanyamahanga ese bo ejo verwa vani ivuga itegeko ko direte tekinike ngo yamaze kubyandika abisaba avuga ati we na mutoza wari umushuti wari undi dasi mwigisha we urumva bavuga ati ko mutagira abakinyi hanze ko murunza abanyamahanga muri football yanyu muzakinisha iki mu ikipe y'igihugu yanyu ati turabafite sinzi hanje se wabonye atageze Azerbaijan none se abanyarwanda bakina hanze ni bangahe n'abanyarwanda bakina mu gihugu yagwa ati
ibintu byose abakinyi banyu bavaga hano bajya hanze bazamuye niyo cyane none se nabo nyine itegeko ry'umukire ni iki na ku cyifuzo cy'umukire none se cyifuzo cy'umutoza nawe na direct technique ushinzwe iby'umupira bamuhembera ah uri akarebari nta jambo babafite apel yavuze eh ubwo bya biba birangiye apel yabo kubitisha ikiboko naravuga ati ahubwo ni baranditse amacete ageze kure barengeje na ministeri bandika oya oya abakinyi nabo nibazamura urwego abashoboye none se Clement nari gukina yakinye neza rubone kuri hano adakina ubwo nzotanga nta kintu kiri uyu inshuti y'abazungu Ramazan abazungu baramukunda cyane. Wenda ngirango tubibare. Hey. Nzotanga nta kintu kirimo Dennis uri ukuye yamaso. Shiraho umusarabutu aho ya X. Cyane niba bashagura umunyamahanga. Shiraho cyatowa. Wenda niba ushagura umunyamahanga. Ndio bavuga. Genda bavuga shireho agasaraba na to. Nzotanga. Towa. Yamanye nka rero. Niyo mugabo Claude Gumama. Nta kibazo. Yusunu, Yunus. Sawa. Mhm. Pichu. Towa kinini cyane kiraho kiraho bisaraba nka bitanu runini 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 cyane Tadeyo towa nka yange ntuza uriya baka towa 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 Arisene wewe bana ubona kujyana muri gereza ni byatowa byinshi wewe kujyana muri gereza ariko nabe yirira nabandi barari nabatayiba barari oya Arisene mureke yirira Mushe bazanye witwa Fabio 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 mutwa irya Oyarisene na towa Fabio mutwa irya Oyarisene na kabari ayarigenda Oyarigenda genda Fabio mutwa irya n'igihugurika None da Fabio mutwa irya no munyarwanda reka Fabio mutwa irya Oyaricyo niba nawe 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 yaguwe none uje Ese wone urumwe Nawe nubwe ne gihugu se cyangwa deni hano naga rumwe ne gihugu Yego ta nitwe rwose Apeli Ivan Jarofena Simana kuburyo ayo mafaranga Arisene uramwirukanye bakimugura ejo bundi Fabio yisa genda muri mari bya towa bitandatu Fabio yisa genda muri mari ubwo twabishyize ngenda inde Che undi forodwardi towa oya nta kibazo nagaye nta kibazo ikise kandi umutoza atamwemera wa nyina zamuzamurirwe rwego abuzamura gute se wewe numukase mu benche none nibe nabo barise na bahiminota yo gukina oya numubenche undi namukinisha numukase mu benche oya nibagure babiki ahubwo amugari ni imbere Arisene wa mugasho nibe Arisene abo ni minota oya numukase mu mutangaza ajya bicurikira umutoza yamubwiye arabayeje bwa atemera ngo na forodwar arimo oya nta kibazo amubwira ati mikinire yawe rwose reka reka ruramba barire Ramazani Ramazani akibazo rwose meze neza Nasho gukina ku Rwanda sho gukina aho ngaje babataka namazani bose afite na tagira amashoti towa na mafaranga cyaba twaye aho ariko Faustinho we namba umushyizeho to oya nawe nawe ndabushiraho rekareka na bench ku ikipe zasoka oya je byireke tazamo si bicho 13 namazani towa towa yiti ndabita ubushobozi bwo gutera mwiza mu rya police ubona barakwiba amafaranga ariko se abure ni kintu cy'igishoti we nabarya ngo nta shota gira mutamaza gi ni yabivuze nta shota gira mbawo muriya Defense ya Zidane na Ari wibiro mwibi byanjye na mpaseri yarafite urene oya wowe muri ariko se narabona n'ukuntu ateri shot ariko twirukanye banga rero ndase eh wowe nako twirukana harya baka bamuvuze kategeya kutamuvuze kategeya oya nano munanirira amafaranga uvuye none sare zane ko nawe nako sare zane mura muzana wowe apeli yatumye bakoya mutangaza nawe oya uri gushyira amafaranga ngumva ngongo nirira amafaranga none se kuki abandi budashaka kubaya oya ni numwana ari giti ubona kizagororuka ariko se giti gishaje kira umuntu ejo abantu barabaze bati nagiye mu kibuga atarasaba imbabazi cyure sheshatu Oya yica ku mpira nonda akamanikira umutoza ngo gira gutya akamanika amaboko hejuru ngo mbabarira urumva amanika mbabarira imipira urimo urayigwa hejuru umanika usaba imbabazi soka mu kibuga amafaranga ya arimo ararya yiki nta wemere kurya yibuntu wimera nka bya bintu nka Felician wagiye kwa mama munyana akagenda bati ko wamuramukije nawe nibatize ubwo zamuje sira zirari nkuko aramukijira uri ya cyaba musubize mukura we yatinya atinya baparebe we Arisene yibo uzo Arisene Arisene pare washa kuba dakanganye ukaba mu Pare wa foro duwari ziri ni ukomeye. Nawe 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 yarakomeye. Sura isanda se. Oya we yaragiye rwose nejo yarabonye yigeze ajya mu kibuga. Yarahare jo. Nyine ariko yagiye mu kibuga se. None nyine. Wa nyine to wa nawe jyana. Nyine we mwirukanye. Ko wirukanye cyane ra. Ubwo nirukanye bangayeze kutaba. Ni defense wirukanye nzotanga. Umwe. Muri Mediane Pichu Tadeyo Forodwardi no Forodwardi rambeshye wahamugumishije nge namugumishije nzotanga inyuma nyine ngo ni batatu maze kugeraho hanyuma Arisene ni urumva ni bane baka batanu mbawoma oya nawe ni ruka oya mbawoma je namwe ruka napamu ne urumva ni wone napamu batandatu batandatu kabiruka ndabe yana na sandu ngo nguko
Ese utabarutse utabarutse Théogène harya? Ni yaragiye Alexandre Mutabaruka. Eh Mutabaruka. Ubu haje umwana bitaruhamya nkiko Ivan. We na Pierre nibo basimbo ntacyo. Batandatu aperekuye kubirukana. Oyi nibatizi yirukana byose n'abuzo wabivuze neza. Wavuze ngo byatowa byinshi. Ya arabugomba gutowa. Abanyamahanga itowe. Abanyarwanda ushaka iyo batiza. Ibatakaza amafaranga yigize kandi uvuga ko badashoboye. Oya rumva kumuha amafaranga Arisene uravuga ngo najye muri Marina zamura urwego nanako Marina yikwiriye ariko se Marina urajya kuyibisha yiki uravuze ngo Arisene wabonye amafaranga yawe uravuze ngo wamuguze amahane subira ku isoko urumva yewe ibyo nakubwiye ngo kamarade yigeze kugura bageze kugura witwa Kamanzi bamubonye ari igisore kingana gutya kiraza gukubita umuntu takira isore byiri kamarade ahita akivuga ati harya kontara urayifite sha urumva hakiga ati mbona umuryango unyura hariya njyewe nzabyisemera nzajya kubyidefana igihe cyagiye na Sekafa ikatwereka abo yirukana muri aba bashyiguze Sekafa ni urugero ruzakwereka birukanwa oya nabiguze dushaka kuzabona abo badashoboye nabo bazagira bazajye tubaza bazacyemewe babandi ngo imyenda igura nk'imyembe ya pe abaho muri Ghana bamake ariko se ibyo bya Black urashaka hiki imyenda igura nk'imyembe Black House Black House ndakubwiza ukuri. Ariko Black House washatse gusoreza abandi. Niba kugura. Siho bagurirwa se. Siho bibera, siho bipangirwa. Ati reka twikoze Black Stars bipangiwe Black House. Ari mu kaboko k'umunyagana. Tubangura. Hanyuma rero bagurirwa muri Black House. Eh. Ariko ntago nakuburiye umuntu nawe yazanye mu nzu y'umukara nawe yiterere. Abo muri Black Stars. Abo muri Black Stars bagurirwa muri Black House. Na uyo mvomera senzi y'umukara. Ubwo rero nkakubwira ni uziko nari nibuze. Kuko mutanga zagi ndumva abakinnyi bamaze bapere. Barindwi. Ariko rero nakubwiye ngo niba barirukanye bayiranze. Bakirukana ba Migi ba Maxime 17 bari 17 bakigera bigeze kwirukana abakinyi 20 igihe cyabirikanirwa batwaye ibikombe byose byacaracaraga mu Rwanda na Sekafirimu ariko 17 ibaruwa gatete ondoka Rumami Andre ondoka Rumamija ondoka urumva barakumanukira ibyo barabikoze ba Christiane nibirukanwe barangije amasezerano barashimiwe ariko nyine barangije amasezerano nta kibazo urumva ariko nanone yo kuri Swadi ariko nabari abakiraje yasoje muri Swadi nk'iyi ngiyi urumva urongera ukongeraganyiza mitoroshi ukavuga ati ariko uyu nguyu akwiye kuba ara harya bya bintu barabyirukanye bibura n'ubifata cya bintu burara turarategereza yes Kigali Mahisigari na za chovu zizi. Za gasoja yuko ziri na za gori. Gasoja yuko ya Dani? Ya yeah, guze Dani. Nuneze ni maori kwenye Dani. Ufite yonda na uga chenga. Unagumisha Bakari ya wichi. Ukaza na Riseni. Kipura cha inenga kumigurire. Ese hari Baka na Riseni wafa kufata ndi. Nafata Baka. Nafata Baka na andi. Tiri kumwe rwose. Nafata Baka. Niji techerezu. Niwa sinatecheleza kabisa. Wenda kuge ngo. Nara muonye kuri transfer za peri je ukuru. Nvuzi nduru. Rumba uramaka none so ubundi Arisene nindi wabona none namenye muntu we muntu wamuhibikanyije rwose fata nawe igicuruzwa cyawe 15 baguhaye mumubwire rwose ayacenyerereho urumva ariko agende na nimero mwamuhaye yababaje apere nimwe bwe muyica nkubwo umuntu wamuguze wamubabarira mbabarira ngenda none se yakugira ndandeka ariko washaka hiki yerega ndagira ngo uteshe oya genda nago nesha Ejo mundi sinatesheje uzashaka ko kwibara ayiha uzahite n'ubutesha tesha rero nawe mbwira ngiye cyangwa se nyongurira nta muntu ngo polisi yo tuyigeho nayo tuta tuyisoza tuyigendere yo tugiye kuri Murera polisi FC yabaye akangaye harya karindwi cyangwa gatandatu mukura yaguze abakinnyi bameze nk'aba polisi ntiyagiye imbere umwaka ushize uyu mwaka oya polisi se yewe Yorise kwigi imbere ntibisaba ngo waguze abakinyi. Musanze ntiyabagiye imbere. Ntibigombera rwose ngo waguze abakinyi bakomeye. Ubundi ko arisanzwe yigurira muri Musanze ubundi yabujwe n'iki? Ntagomba amafaranga. Reka nimba imva. Ukumeze koze polisi wayizi imbere. Ubuyobozi bwa polisi. Mashami muramwikoreza umusozi mutamufasha. Mbere na mbere umupira ugezweho. Leonidas niba Mashami yaragiye i Bugande mu minsi yashize urabyibuka. Urumva? Yavanyeyo umukinnyi na Foster yashimye Eric Sejobye
yakenye neza kabisa Mugande aragenda yarije guhanira we na Ojera nibirarangira yagiye kumuskautinga namenya sibyo baraganira aragenda aganira n'umutoza wa Galatia Mugisha Ibrahim mutinyisha amafaranga ikipe nibishaka gukomera utinyisha amafaranga kubera iki kandi baraguze kiyongoze nyine tumujyeho nawe kiragenda tubijyaho nyine 40 umukinyapere twagiye kumyitoza uyu ngo yarasekira avuga ati kirongoze perezo ivorise cyamutanga 40 zingahe ariko muri Kiyovu gena bona gakye ariko se niba baramunobye mejo nta myitozo yakoze mwagira ngo akore ibiki koko gusa ariko nyine police ukwiteye none se ubunda bedi wakenye sezo yose we yakinye akini kimwe police nyine ni police ubwo rero kirongoza za mwiza rero muhajiri wa kiniki ubwo rero turi busanga nyine turi busanga ikibazo cyangwa reba Christine mipira yicegesho Christian subinye umuco wa kumurebuka bugufi yageze nyine muri police cyangwa tuzi Christian abonye kuri match Matches zishize umukinyi Boris igira ni Zidane niwe witanga nubwo nubita kazi none ikibazo tugishakire hi ikibazo ni police ntago ikibazo ari abakinyi n'ubuyobozi torera nagukoroje ndakubwira niba baneje ni kirongoze kirongoze bamenye ko miliyoni ze bazimuhaye zimona za batarazimugeza kuri konta imasha kuzindutse simbisa manager mune munda mutanganga mwari mwaki mwari mwaki ongoza atakufanyia maajabu takupiga chamte makuni napata kanango ngangwa nakanzwe nande na bose nibago bahangaye police rero rwose nk'abantu mwe police tuhora tuvuga ikipe ibaye umwanya nkuriya ikabona itike yo gusohoka ikisha micyo bita itorosha 13 bagenzi bagomba kurenga hariya rukundo wanyuje mitoroshi wirukanye towa rya towa wasi baza nundi rukundo yicaye John Nobo ari tayari bamurebe John Nobo kinyeza mukini niza cice kinye nyimba ari Kigali wowe urahongaho ngo yiteye ngo gutera mwizamu n'icya aha police nimero kabiri yawe bagomba kubajwira bose bakagenda Karuno akiruka bagomba kujyana na maka nkubana wabwiye Rayon Sport ati ndashaka miliyoni 10 n'umushahara wa miliyoni Rayon Sport asekera mu gati uwakinaga yese tukuze mu cyo kibuga inde witwa nkubana maka nkubana yarapfapfanye arangije jamu na buri byita mutwe ajya kurega Kenise mu rubanza barasetse muri Ferwafa ngo yatse ubi ni ibirego iki ni kireko reka baramubwiye bati nkubana ko wahuye ni ni wa reke yo waretse kwanduranya ugasaza boneza yego urumva ubwo nawe nkubana ni ugucisha mitorushi police rwose murebe kure Wahereye kuri nde? Karuno. Kumunyezamu ni ukwicara kuri benchi cyangwa se mukamushimira nawe. Ntacyo yabahaye. Karuno na Nayirangiye John Nobo ariko. Nyine wamurangiye nyine ntabwo bamuzi bagomba kujya. Oya bamushake. Bagende barya muri Google. Basha Babazi barebe John Nobo. Zamu muremure. Zamu niba amakipe muri Tanzania ari mu Rwanda ari i Kigali. Yego. Uwo uri mu biki? Mhm. Uwo nawe aje ku ruhande. Witwa Karuno. Sibyo bajye muri defense kwase ari numukinyi ukiri muto nibiki byose no umunyarwanda nyine gusimbura nta kibazo urumva Samuel nuko nguko ni baravunitse baravunitse ariko ibintu byo kumbwira ngo wagiye kuzana umukinyi wo munyagana utazi ejo nawe nazaga kubita SWAT oya ngo muri Ghana mwese oya muri Ghana se bagiye yose wo munyamari harya oya yavuye muri mari ariko no munyagana bagiye yo ariko se jo kuki batamunazimwe ejo kandi nkubwira ko yatashye eh undi bazanye w'umunyanigeria w'imyaka 19 yo emi fire bombi nabe ariko yaje jo we ntago arajye ni fire ntago baba bwo ni mwiza ni waba imira hitaka nko ko na baperi bari abatarakina nabo wavuga ngo ariko nibe nayo yagezeyo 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 se ni yagezeyo championnat yarara yarakangwa n'ikirimo ari mubwira ntago nakweretse chat ngo munambwira ngo agiye kureba match yatangaza na baperi yagezeyo sana mu kibuga akinyi baba ntago yaboya yagezeyo abatutarabona abatarabona se mutanga ijya kuzana babandi nitwavugaga ngo naba basi arya na basi rasu ngo nabandi ngo barangiwe n'umukinnyi w'abakinnyi ngo barabirebe yabarangiwe na Nuza na Sadu urumva na Sadu yenda yapfunyikiye ariko bare
abakinnyi no kumwigerera uko muri mukibuga yagiye yo utavanga nka police police y'icyayi kigali ko za mushima amashami ko agiye kora sejobya kandi tukabona ko ari mu kimwe bari aba Sunday sure basa sure Sunday yari cooperation urabizi ibuka ari kumwe twari turi kumwe yari cooperation ya Sadu ya Sadu wapfunyiki sibyo ariko noneho tujye kuri abanga buri bagiye abaskautirenze turi mu police nabo ni wabavuga police president wabere yagiye abagiyose bagiye kureba abatarachi yagiyose cyo cyo ndeye nafite abagiye abagenzi n'abeskoro umva abeskoro gato none sa aperio kuki badabaye cyo boherejeyo abazaye bakubita ikiboko ibaryamisha ari ugati mwatugura ibikenye wagiye kuzana karangwa joni wagiye ndagwa giyeyo wagiyeyo bamuzanye mu kipe y'igugu barabeshye barabeshye urumva umva ko nibi Alex baramuzanaga wari kinge manager kibitrede abatarakina ba Dawidi barampti ntago twabarimira hita ko barangaragara kimwe na ba police aha yariko niye giyeyo niba babasutangaza mu byihoreye wivuga ngo ba police tubashidikanya ba pere tubeme na ba pere nabo wabona badashoboye abataragiye mu kibuga mwigira icyo mubareke urumva vuga bakinye musango ya hanuri henuri nawe towa nge ndashiraho urakubituba rwose urumva ariko se wenda nako cyari kibazo cy'imyitozo mike awe nta myitozo mike yo mubanze mu birero uhanga no Serichari yarayifite uramubona Serichari yarayifite abo Saint Jobe yakoze imyitozo myinshi umukinyi uramubona kabisa ariwe neda tutabese wabunyujije mijisho icyambere cyo mutangaza kwa kimipira ari hasi karagataye ke sakabashye oya bari ba pasiko bagize stabilite pasagiye mu kibuga oya nibyo mbabwira ibintu bya byo kuvuga ngo ikipe y'igihugu y'u Burundi ngo umuntu uramuguze ni ibintu bya komisiyo za ndayiragije tsiyene ashobora kukujyana mu ikipe y'igihugu kubera nyine ko ari by'amarangamutima musanga nta nitubwo nubwo umushuti wanjye muhagiri bamwongera amasezerano rwose nta kintu azapfa ariko narabibabwiye muti Faustino uriya ni umukinnyi ukomeye ese ko kireho siporo itamuguze rwose umuhagiri nanjye ndamuryama azira gukinira polisi burya agiye ahandi yacyo ahandi bamusakuza agakina ahubwo se sayoreyo abantu bose bashobora muhagiri agapira na petero garahuze rega na petero garahuze ariko ubona akakina muri polisi none se reka nkubaze muhagiri ejo ntiyagerageza agatera amashoti ya polisi amaze gutera kufura zingahe kandi zose ziteye atsinze zingahe oya ruka oya bajya mu zatego cyane oya none sibabwiye Cristiano yari ateze zingahe kufura bazishize kufura zamushize zamushizemo cyane yego ma ifata muri apera bati shira ma muhaji siko nanda bamuririmba none zura cyavuga ngo muhaji rahite reka polisi ifite ibibazo byinshi yagira ngo nawe shira ku ruhande nawe reka kumuryarya wavuze na andoki na bedine ga numukinyi nuko bakina polisi polisi mvugaho urayireba ukibaza se reka vuge n'abatoza bayo polisi natoje mutabaza iratoshe reka tubanze irigirye mire cyari yase oya abatoza oya abatoza wikwirwa batindaho kuko nubundi nabandi bagiye bayitoza bose kubashinja abakinyi bose kuba ikibazo nabakinyi ntabwo none se nutari yarababwiye ngo iyi ntago ari ikipe y'umupira amaguru kandi ikibazo ubwo kiri mu buryo bwo abantu cyane batozaga bango batoje ngo manje ni yaraha eh ni batwaye ibikombe muri za gomani ariko nabatoza none se muhajira abatoza niba mu Rwanda inkunduro ari ngingo ni yagiye muri reyo idafite n'amafaranga niyo gitwaye umuntu yitunarika ku mupira muti n'abicyamahoro baragitwaye ariko inde cyabyo by'icyamahoro ejo ni masomo nyine nawe ni nk'uko kwari ingingo ikipe ni ibibazo kiri mu buyobozi ubuyobozi bwayo bugura imifungo bugura iki ntabwo ujya kureba abakinnyi ngo ugure iki rwose ikibazo cya kiragore kiri mu nyine mu mifungo yayo kwigura se nyine igura nabi Kirongo. Nonese onida. Nonese kiramaze korero ya mushaka. Oya, Foste. Foste. Umuhajirire ya mushaka. Kandi bajya muri rero bakin. Oya. Kirongozi yakin. Reka nkubwire. Kirongozi ni umukinyi. Kirongozi na kibazo yakinye. Uriya mwashaka kubaka kubika hurusyo Rayon Sport ngo bamuhajire. Kwari kuyubika hurusyo. Naza Peter ko tamunenga niyo nzi cyo kuvunika atari umukinyi. Aha, Peter ni umukinyi. Ariko kubwira nka Eric araryarya amafaranga ya police ariko iki? So amashamisa. Ariko nyine nibamwirukane n'ubuyobozi bushyamata nyine kandi agakomeza kanamukinisha nta muntu mashami cyaje adasanga televiziyo mashami ni inshuti yanjye iyo duhuye hari ibyo njye rwose kuri karindwi gushyiramo uva mu bwisukuri Eric none uragarutse ngaruye muri 18 za mashami ngira mashami abantu se zimwe ebyiri eshatu
barakubwiye bati buretse gato buretse ni ya kabiri barakubwiye bati uyu muntu wakwirusize imashini nibamwirukana nyine n'abayobozi cyose apeli ibijya kureba abayobozi abatoza abayobozi se nibo bamushyira mu kibuga n'abatoza uramubwira ati ubu kimashaka n'ubuyobozi akabwiye ati uyu mukinyi arakomeye ahubwo abayobozi ba police nyine bamugendaga badota na kontara nabugo nta mupira bazi nibwo niba batawuzi bashaka abatekinisiye bawuzi ariko ngo ariruka ntariruka se hano ni ngeragere yaje kugeragerwa bamugiye muri police yabiruka yabiruka cyangwa mujyane muri handball yamuje mu yandi boro y'abashaseri wa muntu ntabwo uriya mwana noneho hashaza chukuma chukuma akwiriye kuba gihari wowe wese uwa mashami si gisambo cyagiye mu bayobozi bakamwe ati dufite umuhinga wa kinyengo kumumena ngo mwiza n'umwihuka naho nitaza umuntu n'umuza aho ngaho ubeshyira mashami abo abantu bagenda bagakereka mu buyobozi bakajya kuvuga vuga mashami akikanga umukinyasi yasi kandi nta kindi kandi ze warenza wagaya abayobozi bavuga ati uyu mukinyasi mushaka niba mwera ugari tubona ari akaboko ka mashami koze tuvuga ngo se jobya tukavuga ngo ni uwa mashami na kirongozi rwose mashami yarashimangiye ati mumuzane niba murwanyeho zaba ari uwa mashami niba ari uwo ngo ntuza uriya wavugaga utaraza iburi buganda uyo ogera ntaba ari uwa mashami ikibazo cy'ubuyobozi rero urumva derike yaza gupfa furopu ni wa mashami oya ikibazo kira ntarapfuye n'ubundi ni furo bamugurishe ni hapfa furo bamugurishe yabonye amafaranga ngiye aba furo nyine babonye amafaranga ariko babonye amafaranga polisi si bwikeneye cyane ni amafaranga oya ariko baramugurishe ikibazo cya polisi agura mu ndi muzi mwiza polisi ifite gera ya mbere ifite kamera ifite ibindi ikibazo cya mbere ni ubuyobozi polisi efuze ariko cya mbere ubuyobozi wa polisi ni abantu bacishe bitoroshye ntabwo mvuga kwa ntabwo mvuga igipini ni ubuyobozi wa polisi efuze urumva ikipe nta puresha ubone ikina ngira abasimbura bari bari bamuhajiri umva tuvuga ubuyobozi burya nibwo buyitoza bamuhajiri badakina kuki udatinyuka ngo basimbure batinya kuki umutoza w'ikipe y'igihugu amavubi yasiga muhajiri niba muhajiri abantu tutamwemera kuki we mashami uhora umuri uryamyeho niba bedi tuvuga ngo nakina arabakinye kuko nanjye oya mashami niyo mwese za miliyoni abantu nitwirwa tuvuga ngo muhajiri nyine urakigenda barakwitiriye oya ni za miliyoni bamuhaye n'ariya mapurime yo gutanga asisi n'ibiki byose ni mashami wabishyize muri kontara cyangwa n'ubuyobozi ikipe ze niya mashami ese mashami yagena n'umukozi leonita yicaye akavuga ati uyu muke none se amusimbuje amasamu akora wenda katubarira muri aperi yarabikoraga muri aperi yasanga abakinnyi bari aho gato uko nayibonye mashami nta rwose ijambo rye biba ngombwa ko yanagumishamo muhajiri kubera wowe igitutu cy'ubuyobozi ibyo twahoze tubivuga mu mavubi ngo hari abakinnyi badakorwaho ngo umutoza ngo hari ahantu bakureba nabi ibyo ntabibaye ibyo byihorere niba umutoza wa peraje joka aba afite ijambo apera isuku nawe se yaraguze foroje yafunze umutwe birangira agiye niba uri umutoza yamini nibyo polisi niba amashami bavunganye umutwe niba amashami bavunganye umutwe niba mwirukane niba atamukoreramo mashami wajya ngo atinya muhaci amutinya yiki abantu bose amutinya yiki rero namwicaje abayobozi bakamugarura ntiyamwicaje abayobozi bakamugarura ubu se amafaranga niyo yamuhesha abedi ko ntagira abedi se wanakina nabi nta mupira akora agakina mu ikipe wenyine akina mu ikipe wenyine kandi mu kanya wabivuga ngo ntacyo yakoze ntacyo yakoze nyine akina mu ikipe wenyine akina nande akina wenyine akina nande akina ariko njyewe kugeza ubu ngubu ntabwo ndakritika cyane urumva ni umukino wa mbere bakinnye cyo turacyemeranya ariko nanone ntitanga imikinire nanone idasa reka turebe wowe niba ugira ngo isi kamagiye twagiye